umuvugo Imana nziza ndakwibuka utaraka ukayitaramye utitaye ku basetsi Imana igusekere imfura nziza wigiraho gukomeza kugenda naho isi yaba yakoreye imashi njye ineza ne pora cyo muvuga ubutari mpere ku bakwibarutse ababyeyi gushurugura no gukunda Imana iyo ndetse umutima ukomeye wa papa Gisele na mama Gisele mvuga ibigwi rutari tukesha kuramba tugashinga tugakomera babyeyi beza muri imbimburira kunesha sugi songa byiza mu bari imfura yihariye imfura iyo usirimba cyangwa biterwa n'inkingi wegamiraho nk'urutandabirane ni byo koko kwizera Imana niyo ntwari umutware wawe yanyongoreye ati yakurokaga atarakumenya akisetsa asetsa abamubajije akabasubiza ati ndota marayika amwenyurira kumbe aho umuntu ntawe ukajya yari Josiane rugero nkunda yarakundemeye ajosa kugukunda neza babyeyi numumure ikibasumba cyanjye hacyo azambura abakerubi twanyarukiye mu gahinda ubwo twibaza kuko tuzamera igihe indangamirwa kenshi n'ikaramu izabihuza ubuvandimwe n'isano rihambaye byo kubahwa munyemerere twuname twubashye Emma mwiza wacu Gisele watubereye umurezi w'ikirenga utubera umuvandimwe umuyobozi n'inshuti turabigushimye bakunzi bakundana nkunda urutari urumamo aba babyeyi inshuti n'abavandimwe babashagaye barabasaba bagasabira Imana ibabere imyikorezi izabisobekesha imigozi y'urukundo izabikanyagisha imbabazi izabe urumambo n'urubabariro izababere imyugariro izitira ubuhemu ntimukiri babiri muri umwe muri babiri hamwe kandi kumwe urakisanzura utisanza icyo usiga iyo umenya ibanga ni ryo banga ndakwifuza kuzashyira i Rwanda ukiringira ubuntu budatiza kwizera Imana muragatunga murakabyara muragaheka murakareba ibirori by'ubumwena bwayo cumbikiye aha nzacumbukura nzira ishashi y'uburiza nzagarukanisha igisha y'ubuheka hungu na kobwa nibabyirukana itoto nzasuzanya itohozo njye kubyubunyano bwa bucura izibakamirwa n'izigatera murakaramba na mahoro ni umusizi wasabitswe n'iganzo akomora umunyamika akagutaka atakubeshyera yari ineza ne pawulo wakunda cyane.